iryo gare atwara utagira ngo ni ikindi kirenze, ni igare risanzwe. Yes, arakora biriya atitaye n'imodoka inyuraho, urabona rwose kabizi. Uzamesera sasha, gira vuba, hagarika iriya moto. Izuba TV mu baturage rwagati. Yes, twongeye kubaha ikaze mwese mudukurikiranye, twizere ko mumeze neza, twizere ko muri amahoro. Moze mpagarara hase. Okay. Nkuko mubizi rero ni Izuba TV, abatarakora subscribe ndagira ngo muyikore kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ibiganiro byacu rero ni ibiganiro harimo imyidagaduro, harimo ibiganiro bigiye bisa nkaho bihuriye na politike, harimo amakuru, kandi ushobora kudukurikira kuri chaîne igihe cyose ufite Star Time ukareba Izuba TV kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu. Kuri kamera ndi kumwe na Moses, nje ni Gakwaya. Aha rero turi ni mu muhanda, turi mu muhanda hepfo gato kuri Airtel cyangwa se ku Gisimenti, urajya ku Gisimenti ukate usa nk'ukati ibumoso. Twagiye kureba umusore ufite ubuhanga mu gutwara igare. Ushobora kuba waramubonye ku bindi bitangazamakuru, ariko natwe twamuzanye hano ku Izuba TV kugira ngo murebe ibintu akora. For sure ndakubwiza ukuri, ni umuntu ukora siporo zigiye zitandukanye, akazikora ku igare. Bagiye bamuturangira, ariko twakoze urugendo kugira ngo aze nawe tujya ahakunda kwitoreza atwereke ibye. Nje ku kagare, akagare akoresha dore naka ngaka mutagira ngo ni ya magare y'abanyamerika abafite amapavo arenze, ni igare risanzwe. Ndabanje ndijyaho kugira ngo numve iryo gare uko rimeze. Musore, harya bakwita? Okay, bamwita Patrick. Amakuru ni meza. Umeze neza? Banza uzenguruka dukore utuntu nka tungaye ku igare, ubundi interview turayitangira umaze kutwereka ibintu bitangaje kuri iryo gare ryawe. Okay. Yewe bakera. Iryo gare atwara utagira ngo ni ikindi kirenze, ni igare risanzwe. Aho ngaho urabona ko arimo kuritwarira ku ipine rimwe rwose. Umurebye ukagereranya imyaka ye, ari nko mu myaka 19, ariko turaza kumwibariza ko turakorana ikiganiro kirambuye atubwira aho abikura. Manu utagwa, witonde utagwa kabisa. Ibintu ari gukora urebye nizabona ari nk'ubwiyahuzi, ariko biryoheye amaso nkaye nka Manu bijya yo Oh, Jesus. Ewan, idagadure byose bishoboka. Na ba bantu turaba gushakira dushyire hasi usimbuke. Ampereho ntari binono ndaryama hasi nsimbuke. Noneho ndemeye. Ni umuhanda urimo imodoka nyinshi. Buhagaze aho ngaho imodoka ibanza inyureho. Okay, yagiye. Yes. Arakora biriya atitaye n'imodoka inyuraho, urabona rwose kabizi. Bamwe bajya bavuga ngo afite indi myuka akorana nayo, ariko araza kubitwibwirira niba iyo myuka koko y'ikibungo nkuko bajya babivuga. Turaza kumenya ibyari byo, ariko ushobora kuba ari n'ubuhanga bwe, kuko urabona igare arimenyereye neza cyane. Kandi ririya gare mbibutsa ko ari igare risanzwe nk'andi magare yose.
akagumya duhe show. Witonde ko ureba neza umuhanda utagwa mani. Nka ba witonze iyo modoka inyureho. Uretse mubyara areba agabona bitabaho. Ila moto wayibonye? Kontrola n'ahantu hose. N'umwiyahuzi kweli. Imodoka inyuma. Ahantu utaruka cyangwa abantu utaruka? Be tubanze dukora iki? Banza unaruke. Reka mubere umunyamakuru. Oya najye n'amamodoka afite na mikoro. Yego. Shanu nyico wa muhungu. Tayari tamaze kubona. Njya hagata. Bagiye kuntaruka mwa bantu mwe ni nungonga shaho. Kamaze kubona uko ugenda n'ukatugana. Reka imodoka ibanza unyureho. Nakubwiye ngo aka kazi ni koroshye. Agiye kunsimbuka. Nansimbuka ndabona gushaka abandi bantu. Nyiraho nta kibazo. Ndabona gushaka abandi bantu nkabangahe abasimbuke ndeba ariko yabanje kumperaho aho kugira ngo abanze agonga abantu babandi. Abanze nanjye ndebe ko abishobora. Ni ikiganiro kiba kiri butambuke ku Izuba TV kugira ngo mwishime aho muri hose. Twagiye ko numva mfite ubwoba ra. Uzamesera sasha. Gira vuba.
hagarika iriya moto. Sinasubira. Mbega ubwoba. None hagarara tubwire imbaraga uzikura. Wasimbuka abantu bangahe? 5. Beto wanze tuganire. Man, siko umutima uri gutera. Mfite ubwoba byataye. Bite? Ni byiza naribi. Egera hano kuri kamera kugira ngo abantu badukurikiye bakubone neza. Amakuru yawe Ni meza. amazina yose Nshimyumuremyi Pacifique. ibintu wabitangiye ryari? Imaze iminsi uturuka mu bwana bwanjye ngiye nkunda igare. Mu bwana bwawe ufite imyaka ingahe? 18. Wabitangiye ryari? Ngiye nkunda igare mu buzima busanzwe guhera nkiri umwana kuko nakunda igare. Natangiye igare mfite imyaka 6. 6. Nibwo papa yanguriye igare. Hari umuntu ujye kumbwira story ambwira ko hari indi myuka ukorana nayo. Imyuka ndende byo kugenda ku dutaro byo hirya bajya bavuga by'ikibungo. Nibyo se? Utubwize ukuri. Oya ntago nakubeshye bira ntago nyambikoresha. Nese ndagutoje birabiri. Mu by'ukuri ngiye igare ndarikunda kandi nkunda kuvumbura. Niyo mpamvu. Nkunda kuvumbura ntago ari kuvuga ngo imyuka cyangwa ngo abayanyweye iki ngiye nkunda kuvumbura mu buzima bwanjye busanzwe. Ntabwo urakora impanuka kuva wabitangiye. Oya. Ninde ubikwigisha? Nawe nijye uvumbura. Watangiye ryo kubona ko ufite impano yo gukora ibintu nka bira kwiganye. Ngiye na n'ubu ngubu ndi kumva ngiye n'umunda cyumva ko nta kintu nari namenya. Kuko barumva ko nta kintu nari namenya ngo nereka abanyarwanda kigaragara. Uryama bwa mbere ukabyuka umenya nakaye kantu wamenye kwigaye bwa mbere. Nako gutwara umuntu ku rutugu. Gutwara umuntu ku rutugu? Ukamutwara ku rutugu gute? Nkamushya akicara aha ngaha ndi ku igare nkamujyana. Muri abantu bose batuzengurutse dushaka ushyira ku rutugu. Kabisa nawe nushaka kugiyeho nta kintu. Uri tayari? Oya, bagushyira ku rutugu agutwara uri ku rutugu. Nawe nushaka kugiyeho. Oya njye natinye. Akandi ka kabiri wamenye nakahe? Nako guterura ipine imwe y'imbere nkagenda. Guterura ipine biro wakora ukagendera ku ipine y'inyuma. Mu bantu mwatangiranye babikora hari amakuru tugiye kumva ko hari umugenzi wawe wapfuye. Tunamwifuriza iruhuko ridashira. We ntujye ugira ubwoba ko igihe kizagera ukaba wapfa man. Nyine ushyizamo akantu k'igihe kizagera. Igihe kizaba cyageze. Oya wiyahura man. Oya ntago niyahura kuko ni impano kandi ni ibindi mo ngiyemo ngomba gukora kuko nshaka ko turashaka ko igare tugomba gukora ibintu tukajya tujya no muri Kigali Arena tugakora ibi bintu kabisa. Kuko nko muri Kigali Arena habaye nka konseri uribwira ko ushobora gushimisha abantu igihe kingana nk'isaha. Kabisa nabikora. Ufite ibintu ushobora kwereka abantu binga. Nuko mba mbura igare gusa ryabugenewe kugira ngo mbikore niringiri nukuvumbura. None se rira gare si risanzwe man. Ni igare risanzwe nyine nawe urabibona ni igare risanzwe. Ndabisaba rero kugira ngo mfite igare ryabugenewe kugira ngo nkore birabintu. Ryabugenewe riba rifite ibitandukanye n'ibi. Riba rifite amamorotoseri, riba rifite n'amaferi y'imyuka riba ritandukanye niringiri. Hari akantu wagiye udukorera usimbuka ujya hasi. Ongera ugakore nk'amasegonda 2 ubundi ugaruke tuganire. Usimbuka Nabonye ukubita hano ukubita hasi. Sawa. Ngaga kora. Bye. We gakore. Agiye kutwereka akantu agenda asimbukisha igare nta mababa rigira. Buretse moto inyuro. Uzikapfuye hano twese. Usimbuka turatu bordire. Turatwo hirya. Wanze kagushyira ku bitugu. Nawe wagiye ufite ubwoba. Ngashaka gusimbuka abantu 4 bose bari hasi.
Okay. Okay. Yararangiye ariya wapfa. Noneho hari mugenzi we wabikoraga nk'ibi. Igare ryamwiciye ariya ku Muhima ari muri ibi. Arapfa barashyingura. Inka yewe wakera simbuka umuntu hariya se bariya bahagaze. tugushakira abantu babiri shaka nge sinasubiraho nagize ubwo uri tayari Mujyane. tujyaneho oya wajyaho reka dushake n'abandi wajya akagusimbuka abantu bose batinye abantu bose arabyemeye nawe nari yabyemeye wabyemeye bro nta wundi umwe watwemerera tukaraka yabyemeye katubanza turebe babiri noneho tubanza turebe babiri ubwa mbere yasimbutse umwe bro yaboneka ibintu bigiye kubera aha ngaha agiye gusimbuka abantu babiri oya ntabwo babamena wigarama wikindi uko birakugonza umugongo aha ngaha rwose ireke inyureho reka imodoka ibanza inyureho noneho hagiye kunywa murihangana kuko ibyo turi gukora turimo turabikorera mu muhanda. Ni igihugu cyiza, igihugu cyacu cy'u Rwanda ni igihugu cyiza kirimo umutekano, abantu baba bemerewe kwidagadura. Of course ni igihugu cy'u Rwanda kirimo umutekano, ibyo turimo gukora nk'imyidagaduro kugira ngo abantu banezerwe. Murabyuka ko naryamyeho ndumwe, noneho haryamyeho ari babiri. Uravuga iki? Babiri barahagije. Aha. Noneho aramukonze. turekere agonze ugura mugonze. Mazi kora rekera oya nta batatu, babiri wari umugonze, batatu se bariho babandi bariho bagize ubwoba. Agiye gusi musubireho ntaribi nawe wambaye agapira k'umutuku. Begerane. Aha. That is a show. Hagarika umuntu motari. Byarangiye. Wow. Ndabibonye ni umuhanga. Arabasimbutse batatu, njyewe nigeze kumubona arimo asimbuka abantu batanu baryamye kandi yikoreye umuntu ku rutugu. Ibyo ngibyo rero umukobwa hano yahisemo kwikorera, yatinye, ni mugenzi wacu, ni umunyamakuru kazi ariko yatinye. Aha.
ibisigaye tugiye kubikora ruguru ngaho bo ntaribi yes uba wumva bimeze bite usimbuka abantu oya mba numva nta kibazo mba numva nta birenze nese ko witoreza ku bantu hari igihe wigeze gusimbuka abantu urabagonga oya njye ntabwo nakora ikintu nimo ndiyumvamo nese wabyitoje gute nyine njye ndakubwiye ko nkunda kureba nkunda gukurikirana imyitozo y'igare nkunda gukurikirana igare bari abazungu baba bakora imyiyereko nkunda kubikurikirana kandi ndarikunda n'ubu ngubu nakora ibirenze ahubwo nuko mbambura igare rimeze neza. Urasaba iki umuntu wese waba ufite mu nshingano siporo mu Rwanda? Ikintu namusaba ni ukunshyigikira kugira ngo iyi mpano tuyiteze imbere kandi tujye dukora kabisa ibintu bishimisha abanyarwanda kuko nazazana natumirwa cyangwa tugatumirwa kuko si njye nyine dufite n'abandi mfite n'indi timu yanjye. Ufite indi timu ku buryo umuntu ashobora kubasanga ahantu mwitoreza? Ni njye mukuru wabo kuko ni njye ubigisha. Rero urukumva ko nuko dushyigikira. Kubashyigikira nibyo witsaho. Hari uwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yigeze guha igare akora nk'ibi ukora? Arabikora gusa uko abikora bikorera ku igare ryabugenewe. Abikorera kuri rya gare ryabugenewe nyine rya nyaryo. Nje iri ngiri no kurivumbura iri ngiri ntago ari byo rikora. Ku buryo umuhaye igare nk'ingi bishobora kumenya. Nakora ibirenze ibi ngibi. Ndavuga uriya Perezida yahaye igare, umuhaye igare nka ririya rifite amaringi asanzwe, rifite umunyururu usanzwe, naritwaye nanjye numva rirasanzwe. Ritari rya siporo. Ibyo ukora ashobora kutabikora. Ntago yabikora. Wowe ugize amahirwe yo guhura na nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuko urabizi ko yatanze igare akaguha igare nka ririya, wakora ibirenze? Nje nakora ibirenze biriya. Buryo nko muri arena cyangwa ahandi hose habera ibintu bya siporo bajya baguhamagara. Kabisa. Uratanga nimero yawe, hagire wenda wazaguhamagara kuko abafite siporo mu nshingano muri iki gihugu cy'u Rwanda biba ari ngombwa ko umufasha abajeni nk'aba ngaba. Ni siporo ikunzwe, abantu bareba amateleviziyo muri Amerika murabizi ko mujya mubona abantu basimbuka nka metero 5, metero 10. Ibyo byose ni ibintu bishimisha abantu. Aramutse wowe uri mu Rwanda cyangwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda ukabona wakunze impano y'uyu musore, ushobora kugira icyo wamufasha. Uratanga nimero yawe? Nimero ndayitanga nta kibazo. Ariko mbere yo kutanga nimero udutubwa kureba ari ama TV, ari amasheni anyuraho ibintu by'amagare, ikintu wabonye ukavuga ati ngiye mfite igare nagikora ni nk'iki utarakora kuri je ikintu nabonye nakora utarakora kuri ririya no kuba nabereka ibishyashya, kuba nabereka ibindi ntajya mbereka kuri iri ngiri. Urugero hari nk'ukuntu hari izi ahangaha nko muri stade ahantu uba wisanzuye ufite igare ryabugenewe, mba numva kabisa ikintu nge nazakora kigatungura abanyarwanda. Nk'iki wabonye ukavuga ati kirarenze kabisa nko kugenda ntaruka nka metero nk'eshanu, kuva nkanga ngataruka nka metero 5 cyangwa nkurira nk'ubuntu bw'opironi, ubuntu bw'amapoto, nkahagarara hejuru nkataruka nkakora indi myereko itandukanye kabisa niyo basanzwe babona. Ngatanga nimero yanjye ni 0791 92 78662. kubaruyeho imbaruyeho ni muri Pacifique. Urakoze cyane Pacifique, tuzagutumira kuri televiziyo n'abantu bahamagare mu kiganiro ubabwire ko wenda hari abatwumvishe bafite byinshi byo kukubaza. Hari abavuga bati si ibintu akora ni igini, ibintu yabikuye he, ariko tuzize amahirwe yo kukubona. Tubwira ko ibyo ukora ari ibisanzwe. Tuzagutumira rero. Murakoze cyane, nanjye ndishimye kuba muzantumira. Sawa. Yes, abakunzi ba Izuba TV twizere ko mwishimye, mwabonye byinshi yagiye dukorera. Atubwiye ko bitewe n'igare risanzwe afite hari ibyo atarakora ku ruhande rwe, ariko n'ibyo adukoreye ni ibintu bitandukanye kuko mubonye yasimbuka babiri. Icyabuze ni kimwe nabonye akora, ni ugushyira umuntu ku bitugu, ariko
mugenzi wacu w'umukobwa yatinya ariko nta kibazo. Reka tuzamuke dusubire mu kazi, tuzamutumira aze live mu kiganiro. Hari n'indi nagiye mbona akorera mu nzu azenguruka ku bikuta, twara igare ku bikuta, nabyo azabidukorera. Turacyamufite. Gumya ukurikira ibiganiro byacu yaba kuri Star Time yaba kuri YouTube, dusangaho ukore subscribe kugira ngo ujye utwereka ko ibiganiro byacu wabikunze. Ndashimira cyane mugenzi wanjye witwa Moses uri kuri kamera, kandi nge mwumvaga mwarebaga nitwaga Kwaya. Tuzasubira ubutaha. Imana ibarinde. Radio Izuba na televiziyo ikabazanira Izuba Records, Records mu magambo ahinnye. Uruganda rutunganya muzika bya nyabyo mu buryo bugezweho. Mukeneye video n'amafoto, live band cyangwa live music mu birori byanyu bitandukanye, nimugane Izuba Records. Kuko ibyishimo tubaha biruta cyane ikiguzi tubasaba. Dukorera i Kigali Gisementi mu igorofa rya 4 muri etage Equity Bank ikoreramo. No ku ma branche yacu ari mu ntara y'Iburasirazuba, mu karere ka Bugesera, mu karere ka Rwamagana, no ku cyicaro gikuru kiri mu karere ka Ngoma. Ukeneye ibindi bisobanuro waduhamagara kuri izi nimero zikurikira: 0788 43 35 81 cyangwa se 0788 33 53 11 4. Muri Records, serivisi nziza n'ishema ryacu.